b'abaganga b'inzobere mu kubaga mu bice bitandukanye byo muri gice cy'ubuvuzi cyo kuvura abantu bakoresheje ubuhanga bwo kubaga. Akaba ari ihuriro ry'aba baganga bo mu karere k'Afurika yo hagati y'Uburasirazuba n'iy'Amajyepfo. Iri huriro rero rifite gahunda yo kwigisha abaganga ku rwego rwo kuba abasipesiyalisite cyangwa inzobere mu kubaga. Bakaba rero abantu bakora imyaka itandukanye bitewe na subspeciality barimo, hanyuma bakakora ibizamini cya mbere cyo ku rwego rubanza cyitwa MCS, hamwe n'icya kabiri cyo ku rwego rwa nyuma rusoza cyitwa FCS. Uyu munsi rero, ibiri kuri uyu munsi ni ukuha, niba nabyita impamyabushobozi cyangwa se impamyabumenyi zisoza icyo cyiciro cya nyuma cyitwa FCS, aho abantu baba bafite impamyabushobozi zo kuba ari abaganga b'inzobere mu kubaga. Hanyuma hano mu Rwanda.